tugiye kugaruka ku mubano w'ibihugu byombi igihugu cya kenya igihugu cy'u rwanda babanye bate mu zihe nzego zitandukanye nibyo tugiye kugarukaho mu buryo bw'ubusesenguzi ndi kumwe na barure clefofance mwiriwe neza barure mwiriwe gororiya dusuhuje n'abakurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u rwanda muri uyu mwanya yego turi kumwe kandi na silvanus karimerana nawe tuguhaye ikaze silvanus arakoze gororiya mwiriwe nibyo naribikomojeho u rwanda rufite umushyitsi w'imena nanavuga ngo ni igihugu gituranye igihugu cya kenya ntabwo ari igihugu kiri kure kiri no muri east africa community uyu munsi tugiye kugaruka kuri kenya n'u rwanda ni ibihugu bibanye bite umubano wabo uhera ryari ugeze hehe uragana hehe reka duhere no kuri icyo ngicyo iyo tuvuze kenya umunyarwanda abona iki gihugu muziho inzego reka mbanze mvuge ko kwakira umushyitsi mukuru w'igihugu ntugateganya kumara iminsi ibiri mu kindi gihugu ni agaciro gakomeye yabihaye umwanya arashaka kuba ari hano mu by'ukuri mu buryo bunyuranye buriya ni uko turi bugende tubona amakuru anyuranye agaragaza ibiri kuri gahunda y'urwo ruzinduko niko turi bugende turushaho kubona impamvu y'iyo minsi ibiri kuko ntabwo umukuru w'igihugu agenda agiye kuruhuka yari uru kuruhuka nabyo biravugwa ariko uru ni uruzinduko nk'uko mu mubivuze rw'akazi umubano w'u rwanda na kenya mu makuru twagiye tubona uraturuta uko turi aha ngaha mu myaka keretse niba sirivanusi wenda yaba awuruta ariko urahera muri mirongo itandatu na gatanu ni hambere ni hambere hmm. ni ukuvuga ngo u rwanda rukibona ubwigenge bwo hashize nk'imyaka itatu rwahise rubona ko ari byiza ari ngombwa kugirana umubano n'ibihugu bituranye ariko na kenya kenya ku mpamvu wenda buze kugenda tugarukaho mm. uh, ngirango ngo nicyo warubajije ngo uwo mubano uratangira ryaje urakoze cyane uh, ikibazo ntabwo wenda <clears throat> navuga ko kitandukanye cyane nicyo narimbajije barore ariko reka turebe nyine uru ruzinduko rw'umukuru w'igihugu uh, william samoy ruto mu rwanda uh, n'uruzinduko rw'akazi tunabikomojeho n'abarora bigarutseho ruvuze iki aruvuze ikintu gikomeye ariko reka nunganira abarore mbere ko nusubize icyo wari uvuze buriya itandatu na gatanu ni uburyo buriho fisho bivugango ngo ni uburyo leta zombi zumvikanye ko noneho bagomba gufungura ariko uyu mbana w'ibihugu byombi watangiye na mbere yuko kenya ibonye ubwigenge muri mirongo itanu n'icyenda abanyarwanda batangiye guhunga hirya no hino mu bihugu buriya bahungeye no muri kenya kandi kenya yabonye ubwigenge muri mirongo itandatu na gatatu ubwo bivuze ko bari bamaze imyaka iri hagati y'itatu n'itanu unarebye ubungubu abanyarwanda benshi benshi banabonye bwa Kenya abenshi icyo gihe bajya babona mirimo mirima y'ibyayi inganda zitandukanye n'iki ubona rero mu bibaniro y'abaturage ba kenya n'u rwanda ntabwo wowe ntabwo wowe abaje mbere mbere yuko leta z'ibihugu byombi leta y'u rwanda icyo gihe na leta ya Kenya y'icyo gihe noneho bakiri inyandiko ho kugira ngo babashe kubana ni bya bindi bita kugirana umubano mu buryo bwa diporomasi ariko icyo bya gitandatu na gatanu

buriya kenya n'u rwanda ni bihugu bya mbere mu bigize umuryango w'afurika w'iburasirazuba byavanyeho cyangwa se byoroshye ikintu byoroheje ikintu cyitwa wakinigipameti wakinigipameti ni izi nyandiko zemerera umuturage kujya kuva mu gihugu cyangwa akajya mu kindi kugira ngo abashe gukora mu gihugu bisanzuye hari ukuntu rero nubwo bitavanweho burundu kubera ko n'ubundi muntu ntakenera ibyangombwa nk'uko ukenera indangamuntu nk'uko n'ayo ukeneye icyasigayeho ni ukuvuga ngo munyakenya uri mu rwanda ni muntu ki

ubucuruzi n'imikoranire hagati y'ibihugu byombi nibwo umukuru w'igihugu nk'icyocyo gsanmu kucaashima huu cyacu cy'wandauuze ibiu byinshiuubintu byinshimuturza kubigarukaho silvans turebe n'inzego zitandukanye munsi yo tuvuze uburezi igihugu cya kenya mu rwanda tubabonahe yo tuvuze ubukungu cyangwa se ubucuruzi muri rusange tubabonahe ibyo byose turaza kugenda tubigarukaho ariko reka oeho tugaruke kuri nyakubawa perezida wa kenya william samoyi ruto aherutse ndetse no kurahira kuyobora iki gihugu cya kenya asimbuye uhuru kenyatta wowe ni mu ntoki uriya muruto ni umwe mu banyapolitike bakomeye hariya muri kiriya gihugu murabyibuka ngira ngo mu matora yabaye mu bihe uretse n'aya yatsinze n'aya mbere hose yabaga ari muri kabineti ari visi perezida ni umuntu w'intara muri politike bivuga ngo aka karere arakazi azi abayobozi bako by'umwihariko birumvikana perezida w'u rwanda paul kagame william muruto ndamubona nk'umuntu urimo gushaka by'umwihariko umubano ukomeye aka karere ka afurika y'uburasirazuba gafatanyije kenya iri mu biganiro muri drc buriya nubwo tutarinjira mu byo bashobora kuganiraho nubwo tu tutafite ajenda y'abakuru b'ibihugu nubwo byanashoboka ko tuyigira ariko ntibari bubure kuvuga ku kibazo cy'amahoro n'umutekano muri aka karere kuba byamuhagurutsa rero ni ukuvuga ngo ni mu ntoki ni umuntu ushaka ubutwererane akarere gatuje imibanire ariko akanajya ku akaba n’umuntu umuntu ushaka nanone kubaka ibihugu bifatanyije bifatanyije muri byinshi yabivuze aaa kenya kure y'u rwanda ariko iyo urebye nk'inzira yaba iyo ku butaka igi i mpombasa gura ntiwavuga u rwanda na kenya ngo ureke kuvuga icyambu cya mpombasa ntabwo byashoboka ntiwavuga u rwanda na kenya ngo ureke kuvuga bwa buryo bashyizeho ngira ngo kenya igomba kuba irimo na kosi igomba kenya irimo kandi ni ukuva no hambere na mbere yuko hajyaho ibintu byo kugira ngo ibihugu byombi bibane abaturage bashobora kugenderanirana mu buryo bworoshye ndibuka ko hari urupapuro bitaga resepasi resepasi yakoraga muri ibi bihugu bya hafi aho ariko no muri kenya yarakoraga bigaragaza rero ko uyu munsi william uruto kuza mu rwanda urambaza ngo ni muntu ki ni perezida wa repubulika icyo ngicyo ariko ni umuntu mbona ko ashishikajwe cyane no kumenya imiterere ya y'aka karere nubwo asanzwe abiza ariko yahigereye akareba kandi aragenda areba na opportunity hmm. n'amahirwe na, ni bande twafatanya tukihuta twafatanya mu nuko ndimo kubibona kandi aje mu rwanda mu gihe nanone nubwo twavuga ibi bibazo by'isi ya none e, tukareba akakarere uh, karere ni ngombwa kwibuka ko buriya igihugu cya kenya ni kimwe mu bihugu ntekereza ko bizi neza jenoside yakora abatutsi mu rwanda mm. aje buri minsi mike cyane n mm. igihugu e, kige mu cyumwe k'icyunamo kenya yagize uruhare runini benshi mu bakurikiranye niyaritpir na, na, mm. burya bafatiwe Nairobi mm. ntekereza ko ngirango na niho babafatiye nairobi operation naki cyo bitaga na uh, Nairobi kigali yo benshi uh, hari byinshi hari byinshi ntekereza ko uyu muperezida ari buze kugera ikirenge no kurenzaho mu cyo abamubanjirije kubera ko niba mbyibuka neza hafi y'abaperezida bose ba Kenya sinzi niba jomo kenyatta wa mbere yarageze aho ariko reka mvuge kuri arapu mpoyi yaje hano mvuge kuri kibakiyajina simba ihamya ariko uyu hejuru kenyata we yaraje ajya no mu mwiherero igatsibo izi nzi niba mubyibuho ikigabiro bivuga rero ngo ni mu ntoki ni inshuti y'u rwanda ariko inshuti iza mu bucuti busa bumaze igihe ntu ubushuti bumaze igihe yaranabikomojeho ati wenda tweruke ku byo gato barure akomejeho kugira ngo ukomeze aravuze ati umuntu usanze ubucuti bumaze igihe budatangira uyu munsi agaruka ku bijyanye no kuvuga ngo ariko aho ajya hose aranareba ese ntayahema mahirwe hari iyo tuvuga ku bubanyi n'amahanga cyangwa se diporomasi uyu munsi aho isi igeze ni ukureba ngo inyungu ziri hehe twese twa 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 ka win winwin situation ese cha, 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 ni gute igihugu cyanjye cyakunguka n'icyamugenzi wanjye cyangwa se uwo tugiye turimo dushyigikira ko ubaye n'amahanga bwacu bukomera nawe akunguka arongera anagaruka ku kijyanye no kuvuga ngo aje mu kihe gihe rero aje mu gihe u rwanda rwitegura cyangwa rwitegura kwibuka ku ishuri makumyabiri n'icyenda jenoside yakorewe abatutsi nawe nabyo byose hari icyo ugiye kugarukaho kuri ibi bijyanye no kuvuga ngo ese perezida w'igihugu cya kenya william samoye ruto ni mu ntoki william samoye ruto ni umuntu hari igihe abantu babona ibintu bigenda bakagira ngo byapfuye gutangira gutyo ubundi ni umuntu mu by'ukuri wifitemo impano yo ku y'ubwenge bwo kugaragaza ibitekerezo bye cyangwa se na gahunda ye kandi kumva ni umuntu uzi kuvuga wemeza abantu kandi bakabyumva kubera ko buriya iyo unarebye n'amateka usanga ari umuntu n'uwumva nyapurutike cyane bo muri kenya bazamutse yaba ari we uko abivuga ndetse n'abandi uko bamuvuga bamugaragaza ikintu cy'ubuyobozi aya gitangira kiri ku ishuri kiri ku ishuri kiri muri kaminuza nawe atangiye kuyobora amaguru y'abanyeshuri bagenzi be ariko ikimenyetso cya mbere kimugaragaza ko ari umuntu usa nk'ushoboye n'ubwo mu by'ukuri mu mateka ye asa nkugaragara nk'uwavaga muri famiye zisanzwe za kinyafurika nk'uko udukweto tubayeho cyangwa se tubayeho ni icya n'akarindwi na karindwi buriya ku nshuro ya mbere yiyamamaje ku budepite ari umusore umwana muto rwose w'umusore okese uwo mutore ndakuvuga ngo ni umwana muto ariko muri porotiki byagaragara ko ko akiri mutoyak n imyaka hafi migianafitendiko gihe abantu ih batangiye kumubona kbeako yagiye mumatora ku nshuro yambere atsinda umudepite wo muisyaka ryar kubutegetsi ya kan ana rapmo yariyarasigiwe namukenyata ariwsewaperezda hru kenyata cyane akarindwi aramutsinda abantu birabatangaza cyane gutsinda umuntu wari umaze kuri manda hafi hafi manda ebyiri uriya muntu utaramutsinda nyuma yaho rero n'ubwo yarinjiye muri guverinoma yagiye afata imyanya itandukanye yabaye minisitiri w'ubuhinzi n’ubworozi muri kenya nyuma yaza kuba minisitiri ushinzwe uburezi ari naho umwanya yavuyeho nyine aba visi perezida mu gihe cy'imyaka cumi iyi myaka icumi yaba visi perezida mu by'ukuri barore yarabivuze ko ari umuntu n'undi uzi kano karere n'ubwenda akeneye kugira ngo noneho nka perezida akubyinjiramo neza ariko nabwo byamuhaye kugira ngo amenye kino kano kane no kumenya u rwanda by'umwihariko kubera ko buriya nubwo ari ubwa mbere aje nka perezida ariko si ubwa mbere aje mu rwanda uribuka mu nama yabaye muri za bibiri na cumi na gatanu ahongaho sinibuka neza ariko inama yitwa world economic forum yabereye hano muri ka kigali irimo abaperezida batandukanye ba kera barimo nyakwigendera mukapa barimo batabu beki barimo ba ubu basanzwe nawe yari ahari wiriya muto ariko nka vise perezida wa kenya rero kubaje ubu ngubu noneho nka perezida ubwo birumvikana ko noneho haje nk'umuntu ufite ijambo kandi ushobora kugira ikintu yakora ariko nk'u rwanda ararubona nk'igihugu mu by'ukuri n'ubundi twahereye ku mateka ari hagati y'u rwanda na kenya ariko ushatse wabona yuko mu gihe cya leta ya uhuru kenyatta anafatanyije na William muto ntibwo umubano w'ibihugu byombi wabashije mu by'ukuri noneho gushinga imizi urugero urabibuka ko ariho hatangije ikintu cyitwa nozani korido muri za bibiri na cumi na gatatu ariko bari bagiye ku butegetsi ahongaho habaye amasezerano menshi ari nabwo nyuma yaho abanyarwanda n'abanyakenya bari bemerera kwinjira mu gihugu kimwe bava mu kindi bakoresheje indangamuntu ubwo ni uguca muri uganda kenya na south sudani cyangwa se sudani hepfo uhita ubona rero kandi unarebye muri gahunda yabaye nk'ubu ntabwo gahunda yose tuyizi bafite ariko iyo urabona muri gahunda nke twamenye ni uko n'iyo mibanire y'ibihugu n'ibyita cross bord business cyangwa se ubucuruzi hagati y'ibihugu n'ibihugu nibyo bimeze kuganirwaho hamwe n'umutekano w'akarere ariko wenda ufatiye kuri iyi ngingo y'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi ushobora gusanga nabyo baribivugeho kubera ko byari byatangiye neza uhereye muri bibiri na cumi na gatatu kuzamuka

imisoreshereze yo mu muhanda ni ariko rero ibyo byose ni ikintu gikomeye kijyanye n'ubucuruzi buri hagati y'ibihugu byombi ariko unafashe n'urundi rugero yenda asohoza kuri iyo ngingo nka raporo y'urwego rw'imari muri kenya umwaka ushize. uhagaragaje ko mu kano karere mu bihugu birindwi bigize umuryango w'afurika y'uburasirazuba muri banki ibyo bita bankingi sekitara bagaragaje ko inyungu yavuye mu rwego rw'amabanki ariko akorera hanze ya kenya pana muri kenya indani urwego rw'amabanki akorera hanze ya kenya inyungu yabonetse mu rwanda yari nyinshi kurusha ibindi bihugu byose ukiri mm. naho ngaho wenda <tipa> nabyo twari no kubigarukaho mu bijyanye n'ubucuruzi muri bwa bubanyi n'amahanga ariko turi burebe mu nzego zitandukanye uyu munsi yurebye urebye ubucuruzi bw'u rwanda ukaba ubonamo kenya ku rugero rungana rute ese business cyangwa se imwe mu mishinga imyinshi tujya tuyibona usanga rwose abanyakenya baraje bakisanga izo nyungu ziri hagati y'ibihugu byombi ese abanyarwanda ubwo ndavuga abikorera nabo baraziprofita ariko ubwo nanone ndavuga muri kenya hari imibare mike hari imibare mikeya igaragaza ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri ni umwe ibyo kenya yacuruzanyije n'u rwanda biva muri kenya biza mu rwanda byari bifite agaciro ka miliyoni magana atatu n'eshatu z'amadolari bikwereka ko ni ubucuruzi bukomeye bavuga n'ibyiganjemo zahabu amavuta yo guteka amasabune hanyuma mu myaka makumyabiri n'itanu ishize ibyo bacuruzanya n'u rwanda nibura bigaragara ko byagiye bizamukaho umunani n'ibice mirongo itanu na birindwi ku ijana buri mwaka u rwanda narwo rufite ibyo rwohereza muri kenya bibiri na makumyabiri na rimwe ubucuruzi bwageze kuri miliyoni mirongo itatu n'imwe z'amadolari y'amerika ni ukuvuga amafaranga menshi arimo ibyiganje umutungo ibi, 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 ibicukurwa mu butaka mm. birimo icyayi birimo ikawa akawa y'urwanda uh, ariko nanone ibyo rwanda runyuza rwohereza muri kenya buri mwaka nabyo byagiye bizamuka mm. impuguke mu by'ubukungu cyane barabiza ariko yeah. reka tuve mu mibare tuze iyo uh, mibare n'ubundi ni mibare iva mu bikorwa bigaragara bifatika mm. nta utazi banki nka kcb ngira ngo ifite brand yuko ari banki ngirango KCB ni kecib n'ishoramari ry'abanyakenya hano mu rwanda mm -hmm. bafite naba bakozi bavugaga waking permit dufite abanyakenya benshi bari mu ngeri zinyuranye z'ubuzima bw'iki gihugu cyane cyane uh, mu bwarimu mu mm -hmm. burezi uburezi mm -hmm. bagiye barimo uh, sinzi ko hari izindi ngeri z'ubuzima cyane nini ariko igihise kizamo ni kesibi iriya banki za ekwiti za ekwiti ngira ngo ni izabo bari mu burezi ugiye wabona no mu zindi ngeri zisanzwe z'ubuzima baba abandi baza gushaka imirimo baza gushaka imirimo rusange ku ruhande rw'abanyarwanda nabo yabivuze ku ruhande rw'abanyarwanda kenya hariyo benshi ku nyungu ku bihugu byombi inyungu ku bihugu byombi tubihuza na ba baturage uyu munsi niba uvuga ko banki z'abanyakenya cyangwa ishoramari ry'abanyakenya riri hano ariryo ryungutse cyane muri aka karere wenda aho abandi bashoye ni ko icya mbere mu rwanda guduwingi bizinesi yari orohejwe buri no kubivugaho korohereza abantu bashoramari gushora imari yabo mu rwanda ibyo ni inyungu ni nyungu z'abaturage tutarebye gusango ni inyungu z'injira mu bukungu macoro economy hmm. ni inyungu z'abaturage y'abantu boroherejwe gushora imari hmm ziba ari inyungu z'abaturage mm. iyo abanyarwanda bashobora kujya muri kenya mm. hakaba hari ubwo buryo bwo mgo kubona impapuro zibemerera kuhakorera kandi mu buryo mgo bworoshye mm. uh, ni inyungu ku banyarwanda mm. ntabwo imibara yose tuyifite hano wenda tuzagenda tubyumva mm. uh, no, no mu nkuru kuko ntekereza ko abanyamakuru bacu bariyo mm. mm. uh, izo ni inyungu ku baturage b'ibihugu byombi bibi mm. kandi inyungu ya mbere burya gloria mm. enda n'abadukurikiye inyungu ya mbere y'umubano w'ibihugu ni uko ugenda ukagera ku baturage yaba ivuze uyu munsi atugendereye agendereye u rwanda mu gihe noneho inzira yigeze gukomeza aho yakora idolonoro ishoboka ubwo rero ishoboka ntekereza ko uru ruzinduko turarwitegamo gukurikirwa n'ibintu bikomeye byinshi yego yego hari n'imishinga ishobora gusubukurwa ntabwo nshaka gupfumura igihe ngo menye yariyo kureba uko bimeze ibyo aribyo byose dufitemo y'abanyamakuru ariko natwo turabikurikira turebe uru ruzinduko ibyo byose hari imbuto nyinshi ruri gusiga